dukonge kubasuza abakunzi b'imari midia turabasuje aho muri hose mu mpande zitandukanye z'isi reka twizere ko mumeze neza niba utameze neza kandi nawe reka nkubwire ngo bizagenda neza uyu munsi ushobora kuba utameze neza ariko ejo bikagenda neza nitwa viziyane ni ku imari midia ndabasuje cyane uyu munsi bakunze baje kuganira ku busobanuro bw'inzozi abantu benshi bakunda kurota hari igihe abantu baruta inzozi runaka bakazibagirwa cyangwa se waruta ibintu n'ubihe agaciro ariko tugiye kureba inzozi abantu benshi bakunda kurota ziba zisobanuye iki ese nushobora kurota inzozi uhazirengagiza bikaba byakugiraho ingaruka tubahaye ikaze ubushakashatsi bwagaragaje ko abantu bose barota impamvu harimo abavuga ko batajya barota ni uko baba babyibagiwe naho ubundi umuntu wese ufite ubwonko ararota araryama akarota bamwe bavuga ko umuntu arota ibyo yiriwemo nk'aya mvugo y'abanyarwanda ivuga ngo umutinda arota icyo akunda cyangwa se umutinda arya ariko nyamara siko bimeze ushobora no kurota umuntu utazi utigeze unabona ariko bwacyo ukaba wamubona hari abantu bafite impano yuko aby'inzozi yarota ibintu bikaba nk'uko yabiroze ushobora rero ko ufite impano ntubimenye kuko utajya wita ku nzozi urota cyangwa se unamenya ibisobanuro byazo niyo mpamvu twabateguriye iyi videwo hano tugiye kurebera hamwe bimwe mu bisobanuro by'inzozi abantu benshi bakunda kurota iza mbere ni ukuri wote ukora impanuka iyo urasa ukora impanuka cyane cyane n'iyi modoka ibyo bigaragaza ko hari ikintu gishobora kubangamira cyangwa guhagarika burundu ibikorwa byawe si ngombwa rero kugira ubwoba ngo uhagarike ingendo ugahungurire ugutinya impanuka ni ngombwa ahubwo ko usuzuma imishinga yawe ukareba niba nta gishobora kuyihungabanya kuri wote ukora impanuka bisabana ko hari ikintu kigiye kuza kikaba cyahungabanya ibitekerezo byawe cyangwa inzozi zawe cyangwa imishinga yawe runaka icya kabiri ni ukuri woto kubyara kubyara mu ndoto bifite igisobanuro cyiza bigaragaza ko hari ikintu gishya ushaka gushyira ahagaragara si ngombwa ko byanze bikunze bigomba kubyara umwana bishobora no kuba igikorwa gishya ushaka kubona cyatunganye cyangwa ijambo ku mutima ushaka kuzabwira umuntu niyo waba warose ubyara ikintu kidafite ubuzima kidafite ishusho nyayo y'umuntu cyangwa warose ko utwite gusa ibyo byose bisobanura kimwe akenshi kubyara bisobanura ko hari amasezerano yawe agiye gusohora ni kimwe no kurota inkoko ituraga imishwi icya gatatu ni ukurota uzengurutswe n'abantu benshi ibi bisobanurwa hakurikijwe ubuzima bwa buri munsi bwa nyir'ukurota niba watewe ubwoba n'ubwo bwinshi bw'abantu ugomba gutekereza ku bugwari ugira haba mu mibanire yawe n'abandi gutinya gucibwa urubanza igihe waba ufatiwe mu makosa nanone kandi nanone kandi bisobanura ko hari impano ushobora kuba ufite ariko utajya ukoresha na rimwe ngo ube wazibyaza umusaruro ukaba ukwiye kuzamburwa igihe ubashije kwihagararaho muri icyo gikundi ndavuga mu nzozi bigaragaza ingano y'ibyishimo uterwa no kugera ku cyo wari wiyemeje kuri utu uzengurutswe n'inyamaswa bigira igisobanuro bitewe n'izo nyamaswa izarizo iyo ari inka uba ugiye guhura n'ibibazo byinshi iyo ari imbeba uba ugiye guhura n'inyatsi iyo ari inshyishi n'amasazi uba ufite ibintu biri kuguhiga bishaka kukugirira nabi icya kane ni ukuri utu vuzi nduru ijwi ntirigende gusobanuriza inzozi bisaba kureba ubuzima bwawe mu minsi yashize akenshi umuntu akunze kurota ari mu mahina yatabaza hajyiye umwumva ugomba kureba niba mu minsi yashize nta wahuye n'ikibazo utari ufitiye ubushobozi bwo gukemura hari n'igihe biba byarabaye mu bwana ukongera kubyibuka ukuze kurota uvuze indi urijwi ntigende kandi bishobora gusobanura ko ufite ibibazo runaka ariko nta muntu n'umwe ubona wagutabara mbese uri wenyine icya gatanu ni ukuri wota wikubita hasi uturutse hejuru ibyo bishobora gusobanura ko utinya kugira igihombo mu mishinga yawe niba warigeze kugira ikibazo ntihagire ukurengera izo nzozi zishobora kugaragariza ubwoba bwo kumva ko ntawe ukwitayeho nanone kurota wikubita hasi uturutse hejuru bisobanura kugwa no kunamuka hamwe no gutsindwa n'ibigeragezo ni kimwe no kurota ugwa mu mwobo kurota uva hasi uzamuka hejuru uguruka akenshi bisobanura kwaguka mu buryo bw'umwuka no gukura kw'impano kurota wurira igiti cyangwa uzamuka esikariye bisobanura kuzamuka mu ntera icya gatandatu ni ukurota urupfu ibi biba kuri benshi kurota wapfuye cyangwa ugiye gupfa ntibisobanura ko ugiye gupfa ahubwo bivuga imihinda igaragurikire y'ibintu cyangwa iherezo ry'ikintu runaka kizatuma habaho itangira ry'ikindi urupfu rero rusobanura iherezo ry'igikorwa runaka cyakorwaga ariko igihe kikaba kigeze cyo guhindura hagakorwa ibindi iyo uroza undi muntu apfa bisobanura ko uwo muntu arimo gucika intege akaba agiye kugwa icya karindwi ni uku wambaye ubusa kuba wambaye ubusa bisobanura ko ushobora kuba wumva utarinzwe mu mibereho yawe bishobora ariko nanone kuba ikimenyetso cyo kwisanzura ku bantu bose ndetse no kwigirira icyizere birumvikana ko bishobora kugira igisobanuro cyiza cyangwa kibi kuko bishobora no kwerekana ko uri biri hanze nta bangugira nanone kandi bisobanura ko nta gukirana ukugira ko ufite ibintu byinshi bigutandukanya n'imana icya munani ni ukurota waruhamye cyane cyane umuntu arota ari cyo afite ibibazo bimugoye cyane cyangwa bizamugora kubyikuramo icyo gihe rero uba ufite ubwoba bw'uko ushobora kunanirwa n'ako kazi kagutegereje nanone kurota waruhamye bisobanura kuzabiranwa n'ibigeragezo ukarengerwa n'isaha ya gasaze kurotera umuntu uri mu mazi yatobamye asa nabi nabyo bivuga ko hari ibyaha ari kwivura ugutamo. icya cyenda ni ukurota ukuka amenyo yose ubundi amenyo ni ikimenyetso cy'ubuhangange n'inyota yo gushaka gutunga gukuka amenyo mu ndoto ni ubwoba bwo gutinya kuva ku buyobozi bw'ikintu runaka wari ukomeyeho cyangwa ubwoba bwo kurekura ikintu runaka cyaguhabwa ubuzima icya cumi ni ukuri dushyikirizwa ubutumwa gushyikirizwa ubutumwa utiteguye bishobora kugushimisha kugutenguha cyangwa kugukomeretsa urugero rwa hafi ni rwo gutegereza ibizamini bishobora kandi gusobanura ko hari umuntu uhora wifuza kubona kandi uwo muntu ukaba utamuherutse cumi na rimwe ni ukurota wabonye amafaranga kurota amafaranga bisobanura ko urota amafaranga aba afite ubukire mu mutima we aba ashaka kuzashyira ahagaragara izo nzozi kandi zigaragaza uko uteye ibyo ukunda n'ubushake bwo kubishyira ahagaragara kugira ngo umenywe. icya cumi na kabiri ni ukurota ubukwe kurota ubukwe bigira ibisobanuro byinshi bitewe n'uburyo wabirosemo hamwe n'uwo wabiroteye ariko akenshi bisobanura urupfu iyo urosa umuntu w'umugabo yakoze ubukwe yambaye ikanzu y'abagene biba ari urupfu iyo urosa abantu basezerana bishobora gusobanura gushinga urugo cyangwa bigasobanura kubona akazi cyangwa kongera kwivugurura mu gakiza bagasubira uko bahamagawe cyangwa se uko basezeranye n'imana aho ni imana cumi na gatatu ni ukuri woto ku igare kuri turi ku igare bishobora gusobanura urupfu kuri uwo turi mu modoka cyangwa kuri moto bigasobanura kwihuta mu iterambere cyangwa se bigasobanura urugendo rw’ivugabutumwa byose biterwa n'ibyabanje ndetse n'ibyakurikiye muri izo nzozi cumi na kane ni ukuri uwo turya kuri uwo turya bigira ibisobanuro byinshi bitewe n'ibyo warose urya iyo warose urya ibintu bikomeye nk'imyumbati amateke cyangwa ibintu bisharira nk'umuravumba ugiye guhura n'ibibazo bikakaye iyo warose urya cyangwa ibintu biryohereye ubu ugiye guhura n'ibintu byiza n’ibintu byiza reka mbashimire yuko mwateze amatwi imari midya nitwa viviane reka mbashimire kandi nanone yuko mwabashije gusobanukirwa ubusobanuro bw'inzozi zigera kuri cumi n'enye imaze kubabwira reka mbasubiriremo niba ufunguye aka kanya twabonye ubusobanuro bw'inzozi abantu benshi bakunda kurota twabonye kurota ukora impanuka kurota uri kubyara kurota uzengurutswe n'abantu benshi kurota uvuze indura ijwi ntirigende kurota wikubita hasi uturutse hejuru kurota urupfu kurota wambaye ubusa kurota warohamye kurota ukuka amenyo kurota ushyikirizwa ubutumwa kurota wabonye amafaranga kurota ubukwe kurota uri ku igare ndetse no kurota uri kurya ibi byose twabakusanyirije ni ibisobanuro bamwe mu bahanga bagaragaje niba nawe ufite izindi nzozi waba uzi zifite ibisobanuro woubwawuzi tutavuze twandikire muri komenti reka mbashimire nibutse abantu gukora subscribe kugira ngo utuzajya uciko n'ibiganiro imari midiya izajye ba yabo ateguriye ndabashimiye cyane musigarana amahoro